turabasuje kandi tubaye ikaze mwebwe mwese mudahwema kutwereka yuko mudukurikiye buri munsi. Iyi akaba ari Kigali News, akaba ari ahantu honyine ushobora kuba wakura amakuru yizewe kandi agezweho umunsi ku munsi. Niba utarakora subscribe uri mu bacikanwe cyane, ariko kubikora si kera, dore ko haramutse ikiganiro handitse ijambo subscribe ukaba warikandaho, haza n'akazugiro kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzabona nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru duhema kubagezaho. Inkuru y'incamugongo, amahano akomeye cyane yongeye kumvikana mu karere ka Rwamagana, aho ahangaha humvikanye amakuru mabi cyane aho umugabo yafashe umugore maze akamukegeta ijosi. Uyu mugabo akaba atari ibingibi yakoze gusa, kuko yafashe n'umwana w'inzirakarengane nawe akamukorera ibya mfura mbi. Ibi akaba ari ibintu byabaje abantu benshi maze agahinda karabica. Ushaka kureba ute se ibi uyu mugabo yaba yabitewe n'iki? Ese ni iki ubuyobozi bwavuga kuri iki kibazo, cyangwa se ni iki cyaba cyatumye, cyangwa se cyaba cyabaye intandaro yo kuba uyu mugabo yakora ibi ngibi? Ibi byose akaba ibyo tugiye kuza tubaramburira amakuru yacu nyuma yo gufata akaruhuko gatoya. Nongeye kuguha ikaze udahwema kutwereka yuko udukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News, turagusaba ko wadutera inkunga akaba waramutse ikiganiro handitse ijambo subscribe mu ijambo ritukura ukaba warikandaho, haza n'akazugiro kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzabona nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru duhema kubagezaho. Niba warakoze subscribe turabigushimiye, uri umuntu w'umugabo cyane, ndetse nawe wahisemo kujya udukurikiye utarakoze subscribe nabyo turabigushimiye. Turagusaba ko wajya usangiza ibiganiro inshuti zawe kandi ukaba waduha ibitekerezo kugira ngo tubashe kubaka u Rwanda twifuza. Amahano akomeye cyane, inkuru yateye benshi gucika urundogo ndetse agahinda kakabica, yongeye kumvikana mu karere ka Rwamagana, aho muri aka karere havugwa umugabo ukiri mutoya waje kuba yica umugore witwa ko ari inshorekeye. Ibi bikaba byabaye ahangaha i Rwamagana, ahangaha akaba ari mu murenge wa Karenge, akagari ka Nyabubare. Ibi ngibi bikaba byabaye mu rukerera rwo kuri uyu wa gatanu, aho ibi byaje kuba maze uyu mugabo akaza kuba yakora amahorerwa akomeye cyane, akica uyu mugore wa kabiri cyangwa se iyi nshorekeye. Ubusanzwe uyu mugabo akaba ngo asanzwe afite umugore we basezeranye, ariko akaba yari afite n'undi ku ruhande ubita inshorekeye. Ibi bikaba byongeye kumvikana ahangaha nyuma y'izindi mpfu zidasanzwe zagiye zumvikana kubera ibintu bigiye bitandukanye cyangwa se amakimbirane. Uyu mugabo wakoze amahorerwa akaba yitwa Iradukunda Bosco, akaba yakoze amahano akomeye cyane ubwo yari yagiye kureba uyu mugore aho atuye, maze kubera kutumvikana akaza kuba yamutema cyangwa se akamukegeta ijosi. Uyu mugore akaba yitwa Muhawenimana Delphine, akaba ngo ubusanzwe yabanaga n'uyu mugabo rwihishwa cyangwa se akaba yabanaga n'uyu mugabo ufite umugore we aho afite urundi rugo. Uyu mugore akaba ngo ubusanzwe ngo bajyaga baza kumureba cyangwa se uyu mugabo yajyaga asa bakibana cyangwa se bakaba bararana, ariko kuri iyi nshuro bikaba byaje kuvamo ibindi bibazo kubera ko bitaje kuba by'abagwa amahoro. Uyu mugabo akaba yaje kureba uyu mugore nk'ibisanzwe, aho bari bumvikanye amafaranga 1000 yagombaga kumuha maze akaza kurara hano, maze ahageze nibaza kumvikana kuko yasanze umugore yuheje ibiciro maze akaza kumuca cyatanu. Ibi bikaba byarababaje uyu mugabo maze akaza guhitamo ko yasererana n'uyu mugore, maze kubera guserera cyangwa se amakimbirane bagiranye bikaza kurangira uyu mugabo akoze amahorerwa. Ibi bikaba byarabereye mu rugo rw'uyu mugore, aho uyu mugabo yari yamusanze maze kubera umujinya mwinshi cyane ndetse no guhubuka, uyu mugabo areba hirya gato y'igitanda aba yeguye umuhoro maze amukegeta ijosi gutyo. Ibi akaba yabikoze mu kera kuri uyu wa gatanu, maze ubwo yamaraga kubikora uyu mugore akaba yari afite umwana muto cyane utaruzuza umwaka, kuko uyu mwana yari afite amezi 11, maze uyu mwana ahita arira cyane uyu mugabo
kubera yuko uyu mwana yateje urusaku nawe akaba yahise amwica. Uyu mugabo yitwa Iradukunda akaba yakoze ibi ngibi maze agahita ajya kwitanga kuri polisi, aho yagiye kuri sitasiyo ya Karenge maze akavuga amarorerwa amaze gukora. Ibi uyu mugabo yageze kuri polisi arabisobanura, avuga yuko ubusanzwe yabanaga n'uyu mugore ku mafaranga makeya cyangwa se babonanaga ku mafaranga makeya, ariko yagerayo akaba yasanze yuruje ibiciro maze bakaza guhura n'ikibazo cyo kutumvikana maze bakaza kurwana bikarangira amwishe. Ibi uyu mugabo akaba yabikoze ahangaha i Rwamagana, nyuma y'uko uyu mugabo ubusanzwe afite urugo rwe kandi akaba yarabanye neza n'umugore ndetse ukaba utapfa kubimukekera. Gusa icyatangaje benshi ni uko yaje kumvikana akoze amahirwe nk'ayangaya maze bikaza kurangira akoze icyaha gikomeye kandi gishobora kuba cyamuheza mu munyururu. Kuri ubu uyu mugabo witwa Iradukunda Jean Bosco akaba afungiye kuri sitasiyo ya polisi, naho uyu nyakwigendera umurambo we ukaba wajyanywe mu bitaro bya Rwamagana. Umuyobozi w'umurenge wa Karenge Bwana Bahati Bonne akavuga yuko iby'aya makuru bayamenye ndetse bakaba bavuga yuko ibi byose byabaye muri urukerera rwo kuri uyu wa gatanu, ndetse bakaba baje kubimenya ubwo uyu mugabo yazaga kwitanga kuri polisi. Akavuga yuko ibitagakwiye kuko ibi biteye isoni, kuko ibi bitagakwiye kumvikana mu Banyarwanda. Akomeza avuga ko ibi ari amahano kandi akaba ari amahorerwa, kuko ubusanzwe umugabo ufite umugore we atagakwiye kujya ajya gusambana cyangwa se kuba yajya ahandi hanze, kuko ibi biteza amakimbirane. Agakomeza asaba abaturage kujya birinda kubacana inyuma cyangwa se kujya birinda amakimbirane hagati yabo, kuko usanga bikuru ibibazo bigiye bitandukanye. Akavuga ko bagiye kuba bakora ubukangurambaga bakaba bakwigisha abashakanye cyangwa se abandi bantu kuba bakwirinda ibyaha nk'ibi ngibi. Akaba uyu muyobozi asaba abaturage kuba batangira amakuru ku gihe kandi bakirinda amakimbirane, kuko ari intandaro y'ibibazo bikomeye, kuko ashobora no kuzamo urupfu. Ni kenshi cyane inzego z'ibanze zumvikana zishishikariza abaturage kujya babana neza kandi bakirinda amakimbirane, nyamara ugasanga bamwe batera agati mu ryinyo kuko ibi baba batabikozwa. Icyakora ibi bikaba byongeye kumvikana ahangaha maze bikabera isomo benshi, maze bamwe bakiyemeza kuba bareka ayo mahorerwa cyangwa se kuba bareka amakimbirane. Bamwe mu baturage bakaba bavuze ko ibibabaje cyane, kandi bakaba bemeje ko uyu mugabo ubusanzwe ari inyangamugayo ndetse utapfaga kumukekera yuko yakora amahorerwa nk'aya ngaya. Cyakora cyatangaje benshi ni uko uyu mugabo yaje kuba yakora amahorerwa nk'aya ngaya maze akaza kwijyana kuri polisi. Amakuru yacu uyu munsi akaba ari angaya tuyasoreje, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Iyi yari Kigali News, mwakurikiraga turabashimiye.